Nitwa Vumbi. Iri zina nagizwe na Cyondo. Mu mutwe wanjye nta rindi zina ryanjye nzi. Ndetse nta kindi kintu na kimwe nibuka. Uretse gusa guhera umunsi Cyondo ansiga muri gereza. Ibyo byo ndabyibuka. Mujihugu nyagasani we ikira Maria w'ikibeho ariko nyagasani ushize nta muntu nta reka nge gereza fundi rwacyo ndurwantaye gute sha kwica umuntu Meka kuzanye. Ndoga sogoku. Iracyari cyatsi nka mbere. Madam Vumbi. Nabwana Cyondo. Yewe upima. Aba data we. Skano habaye kigari kweri. Yeah. Ariko kusenye. Yo. Kristo yeza kuzwi. Yawe. Katura. Yawe makuru. None kusahinde bimeze bite. Makuru ntayo dore ubu ndafunguwe. Ubu urafunguwe none hasa. Ndafunguwa aya masaha bagize bakika. Abaranjanye. Ariko rero ndi muri gereza. Najyaga nyirota nkabona abahungu bari kuzinywa. Abona abandi barazinyuzaho bazijyana mbonye bayizanya babanye ndakwinginze ndashaka kuyireba nibura niyo nayikora ho byonyine nkagira data we tuza ngo ushaka byende bite ntabwo ndi kukumva neza nyine mbonye bayizana hano mbabarankure kuri imitsi numva kuyikoraho byonyine kuyikoraho rwose yirwabugiriye neza ye nokuri rwose Nari narakubuze niyo rwose aracyasana icyatsi sha nukuru umwanzi arakakubura yewe rwose karacyari n'isugi ku mana yanjye kashyire ku mutima numve ko waruhuka gereza si ikintu yewe mabyeyi uko nyine tawubuze uko agiragwa neza ndajyana ariko se sha mitsingi kunumva yakuvugishije amangambure
Harya urafunguwe? Ndafunguwe rwose. Ndayiguhanisha. Yo, urayimaye? Yo, nukuri yeza guhumugisha. Nayo nguko rero. Mba ngize ntya babarangaye. Barajyana ariko beka beka beka. Ucuriranye ibintu bakujyana hehe? Babaramfunze nibyo nakubwiraga. Ariko urabizi ko twebwe ubundi. Ubundi mu muryango wacu turaba hatari. Nagize ntya ubu ngubu vumbi mutayeyo. Namutayeyo rwose ariko nubundi ngiye none naravuze ko Cyondo Vumbi kuko ari we wakoze ari amahano. Agomba gusigara wenge nkata. Ariko ayo mahano nayaho utari kuvuga. Yaramwishe. Yaramwishe. Abagore baragwira. Yaramwishe rwose. Ariko nanjye najyaga mureba Vumbi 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 Vumbi. Ariko nyine namweretse ko njyewe ndi umuhatari. Namwereka ko iwacu rwose nta mikino tujye tugira nuko. Ariko Vumbi uri kuvuga ni muntu ki ninde byagenze bite? Aha wahora niki Vumbi ni umwana ni umugore nitoraguriye ndamutoragura ndagenda ndamwitaho Vumbi nuko uwo niwe Vumbi wanjye rero ariko nanamukundaga rero ariko niwe umwishe niwe wamwishe bibaye ngombwa ko mutayo ngayo nguko nafungwe icyo gihe numva ari bwo bwa mbere nasomye ku nzoga ako simbyibuka neza aha igeze Vumbi, ugeze aho uti. Ye? Ko nari nzi yuko nkutayeyo. Nyuma y'amasaha abiri. 2 hours later. Umugabo ntago ajya yisubiraho ku ijambo yavuze. Nguhaye inka. Nguhaye inka? Nge nguhaye inka, cyo nuguhaye. Isata! Nguhaye inka. Ase cyo reka nkubaze. Inkuta nzo urayifite? Awe se. Yewe mvuze ko muhaye. Urayifite se? Mu gitondo. Irongore. Irongore ijyane. Ijyane. Ntibya Vumbi byo. Ntibya. Mungabe se nkwibariza. Ubundi turararaye. Turarara hehe? Ijambo nizera, arumve? Arumve? Njya kunguruka Vumbi, ari kuri bonane, yari kwiba inyama. Yari kwiba inyama, yego. Kubera ko Cyondo yakiraga ubugambo bwinshi yatangiye kubwira John story yose y'ukuntu njye nawe twahuye. Njyewe nitwa Cyondo. Cyondo pe! Nyama wagira ngo harimo amafi. Twe turya inyama ziryoshye. Buretse urimo uransiga. Ufite amagambo menshi uri kunsiga. Ibintu byo kundunguruka byaje bipfa.
Reka nkubwire. Nagize nya nyuze hano kuri kino gipangu kiwanyu. Nkubitana n'umuhumuro w'inyama. Ndahagije ngiye kuhobera. Baninjiye mu gipangu. Cyondo wereze. Nakubajije ibyo kundunguruka. Iby'inyama. Nibyo nagiye kukubwira rero. Nkimara kwinjiramo hari. Ngiye kubona mitambo n'ibintu birimo birinjiramo. Hari mu cyumba. Ndaragenda nda. Ndebye neza. Ni paradiso gusa. Ni paradiso. Ngomba sinjya nkorana n'abantu bagira ibico mibi uri kumva? Muze mu buri. Sinjya nkorana n'abantu bagira ibico mibi. Aha. Iwute. Mama se mabuja. Irukanka. Kagende. Asanga. Ikamugwi. Sinzi baza umugabo wabasha. Kuko ndabona umuntu uri gukingura ashobora kuba nazanye na byeri. Umugabo. Ahubwo. Ehe. Uzi ko sari kuri bonani? Cyondo kwinuka. Ngwino mu mukariko. Nakareka. Cyondo waje. Usema uja buni. Ingire nese. Ngwino tugende mu. Oya. Tugiye. Cyondo baragufunga. Sikora banaga wambaye neza uruka. Angana gari wanje Cyondo wagabanyije amagambo koza twagira. Gari wowe kandi wambiye kuri mabuje. Cyondo ngusige. Ngusige. Tunyura ngari. Oya hari baragufunga. Oya. Nese cyano. Tugiye kurangura iyo intoryese. Cyondo waje. Ngusige. Bagiye kuzana n'inzoga. Koreyo mugabo ntagajya yisubiraho ku ijambo yavuze nguhaye inka abaye kese ko bizimye ko bizimye byatangira mu mwana bretan active action mano fashe ni kange pe action yamara ndabona hari umuntu Hazar mau gabung apa?